ザボリッシャー。カブトルンギナンガダタイエメイエマヌシメマヌシメカブトルンギナンガダタイエメイエダタイエメイエダタイエメイエカブトルンギナンガダタイエメイエマヌシメマヌシメカズツラギナンガダタイエメイエカラリアバジャイダタイエメイエカズツラギナンガダタイエメイエマヌシメマヌシメカズツラギナンガダタイエメイエカナマラトムエダタイエメイエカムツラギナンガダタイエメイエマヌシメマヌシメマヌシメアメマヌシメハレルヤハレルヤマヌシヤハレルヤマヌシメマヌシメ Amina, Amina. Amen, Amen. Maringanize, Zan
ameni zuki zimiringa Zatani vini zao Tawa utunzi uitwe Tajangu imbaza mwana Tajangu shimiteka Ama anga yosari menye Kwa uwite kuchiza Tajangu imbaza mwana Tajangu shimiteka Amahanga yosavi menye Kwa uwite kuchiza
ndetse na korali y'ababyeyi ngo ni izina ritamutse izina rishya ntiriraza reka dusome umurongo umwe mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice ni cya 62 turasoma umurongo wa kabiri tuza kwinjira mu muhango nyirizina
kadusome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya gice cya 62 murongo wa kabiri. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe, maze yitwa izina rishya uhimbwe no kwiteka. Aleluya, sifa kwa Yesu. Intego nyirizina ni ukwakira izina rishya. Izina rishya, nta muntu ubaho atagira izina, nta kintu kitirwa izina. Ariko muri aka kanya tugiye kwakira izina rishya. Ndavuga amagambo abiri muri iki gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, kuva ku gice cya 40 kugeza kuri iki gice cya 62, kivuga amagambo cyangwa cyerekana amagambo abiri akomeye. Ijambo rya mbere, ibi bice mvuze kuva ku gice cya 40 kugeza ku gice cya 62 kigaragaza imbabazi z'Imana, ariko kikongera kikagaragaza n'imigisha y'Imana. Aleluya. Rero muri aka kanya, nkuko umuhanuzi yabivuze hano muri ubu buhanuzi bwe, ngo uzirwa izina rishya. Iyo niyo ntego. Mu migisha y'Imana harimo n'izina rishya. Haleluya, sifa kwa Yesu. Kandi iryo zina ngo rizaba rihimbwe n'Uwiteka. Ntitugiye kuvuga amagambo menshi muri aka kanya, tugiye kwakira izina rishya rihimbwa n'Uwiteka. Wakwibaza ngo mbese Uwiteka aramanuka ave mu ijuru aze yita izina? Turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Turambura ibiganza dushimira Imana. Aleluya. Reka dukaze abashumba bacu, twitegura kwakira izina rishya. Bari badushyiriyeho ka mikro, ka chorus cyangwa ka muzika muri muzika, twitegura kwakira izina rishya kandi rihimbwe n'Uwiteka. Imana ishimwe. Koze cyane ka muzika muri synthetizer na kakitari volume ngufi n'ingoma volume ngufi. Dutangaze ku mugaragaro izina rishya kandi rihimbwe n'Uwiteka. Iri zina reka turisome nk'uko riri. Korari cyangwa shola Sioni, itorero rya Ruvumera, paruwase Gahogo. Reka dutangaze ku mugaragaro izina rishya twakiriye mwacu, ni korari Sioni. Reka mvuge Sioni mu magambo abiri. Sioni, Uwiteka yahategekeye imigisha. Haleluya. Uwiteka kuri Sioni ahavuga nk'ururembo rwa Dawudi. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Ndumva mubyeyi wacu Pastori Matabaro ndabyo gutinda asabira umugisha uyu mwana wakiriye izina rishya. Ukuboko kwiza kw'Imana guhere kuri we. Imana yacu ishimwe. Amajwi yose natuze
asigaye umubyeyi wacu asenge imana imana ibaho umugisha murakoze mwami imana yacu tugushimiye uno munsi mwiza waturemeye ukatwemera kuboneka hano tugushimiye kuko uyu mwana wamurinze mu gihe cyose yari amaze atarabona izina none imana yacu ahawe izina turasabye rero ngo iyikorari mwami imana yacu ihezwa agire nawe ihabwe umugisha nawe mwami imana yacu wagirire neza ubakure mwami imana yacu ubuzuze umwuka wera imana z'umwuka wera ziboneke muri bo kugira ngo ibihimbano byabo mwami imana yacu abazabyumva ari muri kino gihugu ari no hanze yacyo mana bazahimbaza izina ryawe kandi rizaheshe mana bizaheshe abazabyumva agakiza mwami imana yacu turabakweretse rero uru rugendo rushya batangiye utendane nabo uzakorane nabo kandi uzasozanye nabo uzabashyitse muri bwa bwami bwawe bahabwe ingororane wagendeye abakozi bawe urakoze mana yacu turagushimye kubyumvise kandi kukuzabana nabo ni mu izina ryawe rya Yesu ryambaje amen amen Yesu nashimwe haleluya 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 ngiye kumva ko umwana twabyaye arira haleluya bese ikintu cyerekana ko twabyaye umwana muzima agombye kubarira eh siko mubizi mwebwe agombye kubarira mbese akabarira mukanya mukajya mutubwira se murarinya muranyara se murarinya muranyara ni amahoro tujye kumva ko umwana arira hanyuma rero aya tujye kubana twumve ko umwana arira twumve ko umwana arira se ko mutarashira mu indirimbo ngo twumve ko umwana arira Nunamoro twumve Nintwari Yesu nintwari Yego Nintwari Yesu nintwari Yego Akomeye Yesu nintwari Yego Uramubonye Yesu nintwari Yego Akomeye
mbibani.